Wundi sasa mama yigeza kukwira ko nagikora amase. Icyo kiri yigeza kikunde. Oya, utuna ikibazo ufite no utuntu tuduteriganya twakubeshya gucanganisha abantu. Ibyo ngibyo ariko nange yagusobanura ikintu cyabene. Nani ugacaka kutubisira. Ariko nange reka musezerane. Kubabwa. Segamba. Ubura cyaro fatibya. Ari se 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 yo kaumbe ndimo oya njye kuva nkireba mutoni hano ntago bye byawabimbira mbona ko afatye bya Oya wibi imbarire mu munsi umwe cyangwa ibiri kandi birabirangiye. Ubwo ni wimisi umwe cyangwa ibiri ejo tongera umbwire ngo urashaka undi munsi. Ngo cyangwa ibiri tuzahora mu rugo se tuzahora mu ibyo by'amahero. Oya. Oya ndeshyami imbaraga. Na narakaye kandi. Ndashyami imbaraga no. Narakaye kuko njye nkireba mutone cyishaye mu rugo. Nta mahoro byikunze. Siko yigeze gufa kazi ko ibabi bitoroshye. Umusore ugana gutyo buraya kwigeza bigufa. Kandi uniga izindi ngapa. I'm going to go to the house. Ikareyo mwigira imigambi none ushaka ikintu mu mugereka. Ubwo ni nk'igice uzamugira ka. Ni n'icyo ndiho ndiga muri iyi minsi none se se ndiho ndi mu munsi umwe cyangwa iminsi ibiri. Ndamaze kubura cyake si musika cyake ni gituma atari wa atari guhagarara ni misanzwe. Ku buryo bahita bavuga ati yari yatwihishemo. Yari atwihishemo? Ni ukuri kandi yari yatwihishemo se buriya mutoni rwose umva ntafite ibiro biruta ibyawe. Ufite no kumwisitazaho. Ukavuga uti mutoni ahubise ugere ufite no kugira ibi nabo barabizi uko nubundi byajaganyutse akora amafuti urumva ase bakaba gose ibi gose ibikoze gutyo uriho ubwo nundi ubwo yabonye icyuho ahubwo si icyuho kiki icyuho si iki uko do namutse mujwe buye urumva yakwiriza akavuza n'indi cyane akavuga ko ubwo kuna uriya urumva uriya ubundi ukuntu umukora ntabura wawicaye kuri portal afite kuza ukamukingura ukamutera urushyi ukahita uvuza induru ataravuza induru hason ugahita umutera ingumi mbere yo kugira ngo afite ukavuga ati yaragishe atanitera hejuru ahita nicumbagirisha nkavuga ati arankubise iki atuye amabuye iki natuye amabuye n'i Rwanda ufite no gufata ikiguru ukakira undi aho ngaho ukabikagaragara ko uragikubise uyu ukagaragara ko ari cyaguteye ku kaguru kuko mbere yo kuvuza induru niwo wabanza kuvuza induru bando niwo wabanza kuvuza induru kuko ufite kumutera ko fa mutera ko avuga ugati tarara ngo sibye ni ibiki wo ariko nge rwose ngere ka mbere wakora ibyo uzakora byose wagira ibintu ngo mbanyire mbamwishyisha tekinika ariyo naba ndiyo hey amwitsitazo mwabo ndamujwe ko ata mujwe buye ta ntani kimwe uvuga ngo tumutera ko fa bahita mutera ko fa No, mbere yo kugira ngo mvuge ati wowe wajya kumutera ikofi kundi kuko kuri ku munwa kuvuza induru bagahubuka bagasanga niwo butaka none se wabukubise umuntu bakavuga ko utaka umwami w'ingorera dini kaba umugambi ni wahubwo we mfashe gusa umutwe umwe cyangwa umunsi umwe wagira nzahurura mbere Wende kuza mbere ukaza uvuga ati nsanze n'ubundi arakwisha ama data we arakwisha arakumaze nawe ugahita wiga kazi tabwe kigera kaka bakoze iki profesi kinaza nagukora azaza babazi cyo muri gupfa asanze aha ngaha yicariye dore ikintu ngo bise kukugura ndi no mu kazi kawe ndi mu kazi kawe ubu
ubwo rero mba mwigisha ubwenge kugira ngo umenye ubwenge ukuntu ahubwo ukajya ahubwo mfite imigambi mfite ngiye mutoni akimubona arambya arambya no mu misokoro arimo kaya nama niyo ariko nayo nayo nigizindi nama ariko ngiye umpaye ahubwo niko ngomba kubigenza kandi mu maguru mashya bya vuba vuba mana we cyo bya vuba vuba mwita bikora ukora sinzi niba urimo mandazi niba ugusha wifatira isahane y'ibyo ukayihirika gusa ukibagirwa ko ufite uturi mu hano twinshi ugomba gukora ni ukumucunga ahubwo ndi ahantu nkorera akazi kanjye nkavuga ko ari we wateye ahansanze ahita abikora none se ubwo ubundi buri mu biki ubutegereje ko nzakugira inama cyangwa ubutegereje wowe muntu ntabwo wize biyimarire biyimarire ibyo kubukubita se kuko bisaba no kwiga ibintu bitambaye kuko ari n'umukobwa biyimarire umakanya gato gusa gatoya bitewe n'umwere kandi n'ubundi guhita nigaragaza ako kanya mbese ni ukumva gahunda irangiye reka ngiye nkubwira ikintu kimwe mutoni hano nta muhamusanga simpa mushaka muri iyi niba mubwiye ko ugomba gukora kora akazi kawe nk'uko wagahawe ahasigaye ngiyeho simushaka iki kimwe nta kimare hano reka nze ngende abangabiye abantu benshi reka nawe jya ku kazi kawe kubera yuko biba badashaka duhagaze hano bakamenya ko twatiriwe uyu mugambi ni uwo mugambi ni uwo ngo tugomba kubinoza ndabikora gutyo wabwiye nama niyo agomba kugenda byacu Ngo ni hano tuganira hano tuve iruhande rwa nyakuru nanjye rwose ngo uze umbwire amakuru yawe ariko si koko soso amakuru yawe ni meza ayo cyane imana ishimwe ubundi si koko ukomeje kutubeshya ukatubwira ko utari ariko mama na musekuru bari mu makuru mbasa nawe mbabarira yaziguhaye mbabarira nyine arambwira ngo nawe nzi kugusaba imbabazi ariko ni ukubura uko akugira kugenza ate se ko ari nyoko nyine kibyaye ikibazo kirigaye none se nange ngenza kumenya ko bishimye umusore uri umubyeyi niwe mbabara ntabwo nzonda soso urabizi soso urabizi rwanditse basi ni ukuri mbabara pe ntabwo nzongera kandi na mama na musaza imbabazi mbikuye ku mutima nawe rwose mbabarira pe ntabwo nzongera uba bwa mbere n'ubwanyuma ntuzongera kuza hano muri urugo bakubwira amakosa yawe kubabarira ntabwo ari kandi icyo bintwaye nasabye imbabazi zose nazihawe ariko noneho ubu muri iyi minsi nsaro wansabye amafaranga buri munsi ko ngiye kuyashyira kuri konti yawe kubera iki mwasi ntabwo ari ukuvuga ngo kugufasha no kuri umwana mu rugo ndi kuri umusebe mwiza wanjye ahubwo mfasha buri mwana wese na buri muntu wese ufite ikintu yaba nkeneyeho Mutoni reba amaze iminsi mu kazi hariya yagiye arahembwa sakeneye buri kimwe ubu rero niba ukeneye gufashwa kugira ngo abashe no kuba nk'uko ari mu kazi hariya yari nta gihembwa na nyoko asi nyoko ntabwo bamutumye mu kazi ko guhembwa hariya yari arimo ararwana urugamba rwaraki nta wundi muntu uwo yumva gusa ashaka guhura nanjye rero akeneye umwenda akeneye amavuta akeneye ibintu byose byinshi cyane by'umukobwa ubu rero muri iyi minsi ngiye kumufasha atari ukuvuga ngo nawe ndakwanze oya ntubye mu ndakwanze ngo nukugana ngo n'ibiki oya ariko nawe amaze kwitegereza nsanga akazi arimo n'agahembwa akeneye iki akeneye nawe utw'ingenzi tw'abakobwa ubwo rero waba witanze uri kumwe na nyoko kandi urushaho no kwitwara neza basi mbabara ndagupfukamye oya wipfukama ora ni ukuri mbabara amaso kandi ugira ishyari oya ntabwo ugira ishyari ahubwo ni uko ahubwo nyine wari wabinyemereye kandi naragusezeranije ko wenda nanjye ubwo nisubiyeho wenda nanjye nkeneye kuba nakora nkiteza imbere ariko ntabwo ari ishyari nyine mba nkubwire ntabwo nawe nkukuye mu murongo cyangwa se uko ntazagukomereza urumva ariko muri ibyo byose ukanisubiraho kandi ukaba umwana mwiza mbese singusezeranije ko ubaye ntabwo ari igihano mba wumva amakosa yanjye hano mu rugo mba si igihano ariko reka na Mutoni abanza abone nawe icyo akeneye urumva ariko nawe hagati aho niba uri umuntu nawe urabutekereza si ibyo se kuko niba ukiri mu gahaka kajagari n'ubundi si waguha amafaranga umunsi wagenda ugakora nyine ariko numara kwicara ukamara y'amezi angahe atatu ane gutyo umugahe ngiye kwiha nawe uraba umaze kuba gutya nutaba gutya ubwo nawe n'ubundi uraba wisubiza inyuma nta ikosa ari ryanjye ariko nawe ntabwo kuko guhera ubu ngubu ngiye guhinduka si rimwe si kabiri tuzahora muri rwo se ariko mwase nkuru nanjye mbere usibye ariko inyine nanjye nakifatira umwanzuro gusa ikintu kizamo amahoro kurenza ibindi bintu byose wenda kugira ngo utazanaza utaha hano
Kwa ariko gakora. Ubundi sase mama yigeza kukubwira ko nagikora amaso. Icyo kintu yigeza gikunda. Oya, utuna ati ikibazo ufite ni utuntu tuduteriganya twakubeshya gucanganisha abantu. Ibyo ngibyo ariko nange yagusobanura ikintu cyabereye. Nanu bacaka tuzi. Nange reka musezeranye. Uba bwa mbere n'ubwa nyuma utazongera kuza nakubwira gususo ngo yananiye n'ibiki byose. Rwose. Ibi rwose ngiye kubikusobora, sibyo? Nange ndabirambije. Nawe urabirambiwe ndabizi. Kandi na mama nawe nabibonye uko byamubabaje. Ariko nyine ntabwo nzongera nawe namusebye imbabazi. Kandi ndabibasezeranye. Ariko usubize kuri inkumi. Ukeneye umugabo utisubiye muto udasubiye mu manyanga no mu matiriganya byose wagiye gukora. None se uzi ko yuko abantu ibi byo ukora bigera no hanze abantu bakabibona? Ndabizi. Urabizi ko uko witwaye isura yawe ari ica muri rubanda? Uwaza kumugabo hehe? I'm going to go to the house. Ninjye mwambugura byumva. Ukabikoreza. Utwabuza akazi. Nemase nabo mwabuze akazi kandi no kwa muza hano wenda nago mbafite ko mwa mwabuze icyo mukora ndabizi ko mwa mufite akazi kenshi pe. Ako nyine kuba ari kugira ngo natwe mudufashe. Kandi ukagira inzika. Nemase ni kuri nta nzika nage. Akundi urasenga. Urasenga. Yesha. Tusenga ukwiye ku mutima wawe.